Sawa. Ubundi wowe uragenda ukajya hanze ntuvuga n'iki gusa wambwira ngo. Ese man, nakuvugisha gute uzi ko guhamagara aba ari insazi, man? Ese na message basi? Ntabwo message zaza, man, binsaba amafaranga menshi. Urabizi hanze umuntu aba agiye gushaka ibiceri n'iki n'iki. Ya, ewana kabisa, nanjye ibintu byaranze nangaha hano. Ndabona uri kwahira. Kwiyahirira to. Mba nibereye ku bwatsi kabisa, ibintu byaranze narakakayakusha. Wagiye turi inshuti ntiwanambwira ngo uragiye. Ese rebe rebe ibintu usigaye wambara koko ya besi niko ntako wagiye usirimuka sha. Sha, ibintu byaranze mwana, nagirwa nawe rwose ni Ura ikintu. nawe ukora akayede ka 2000, man. Byaranze kabisa. Ese ubundi wari wagiye mu kihe gihugu, man? Ntabwo bihugu baza, ntabwo bakubwiye se? Ni Canada, man, ntabwo. Canada hose? So numvaga ari nk'hano hirya mu buka. Ya besi bose nawe usekeje pe, niko. Nanjye ndaho ngo ndi mu mandazi, ngo ndimo ndahira amakaye y'abandi. Nta yawe uragira sinigenda agenda. Ibyana se sha, by'aho ngaho ngo bimeze bite? Ariko bisaba amafaranga, man, bisaba amafaranga, ntabwo Amafaranga. ari ibintu by'ako kanya. Nese ubu ngiye ngezeho ntabwo nayashaka nkayabona, ukankubita nk'igipasi Uzi gifata ururimi se? Iriya agafaransa ajya niko bakoresha. Byagucanye, ntuzi ururimi bakoresha. Ako ngako ntikananira Ariko amahanga. abana bariyo, man, wese mu Rwanda nta wasigaye uri kwinyibira. Nanjye ndamufiteho uwo hanze kabisa. Eh, Wese umwana mfite. Sorry gato sha, baba anampamagaye. Allo? Komeza, nese waciye he, man? Sawa, ndimo nkubona yasi, komeza ubwira sha. Numva nyine ibyo mba nkubwira ukabyumva, numva wowe urumva nibyo nyine. N'izuba ry'intara n'insazi. Nibyo mba nkubwira nyine, igihe umwana afite noneho nanjye aba hanze, ariko wumve ngo tukunda kuganira chat cyane, ariko dusanga tuziranyeho atari yagenda ariko. Shyira hasi ibyatsi, man, tuganire, ariko ntukajye usebya, man, n'ibyatsi mu ntoki, man. Ah, nyine wowe uri kubyumva. Wajya usirimu. Nyine nibyo mba nkubwira nyine, uri kubyumva, nanjye mfite icyana kiba hanze gusa ni cyiza fresh, wumve ngo ndabigutura. Ufite amafoto se? Amafoto ntayo mfite, ariko nsanzwe muzi kandi niyo tuvuganye nta kibazo. Numva. Wampa nimero ze nkamuvugisha nkumva? Ariko tuza, ah, ibintu byo anisha ukomeje bya bintu byawe, ahubwo reka nkwereke, sibyo? Naribi ngereka njye gushaka utwatsi, uri kubyumva, noneho ibindi turaza kubivugana. Naribi kabisa, turi kumwe na mukanya. Ntareba umpamagaye, ufite nimero yanjye se? Nimero yawe ndayifite. Ntareba Kabisa. mvugishe petit. Shira hasi ubu noneho ndamubwira icyo Imana yanjye. Yes babe, bimeze bite? Bimeze neza, amakuru? Amakuru ni meza. Yambi. Yambi cyane, nari ngukumbuye. Sha, ntabwo wakumva kabisa. None se amakuru yawe? Cya, amakuru yanjye ni meza nyine, ubu nari ndi ku kibuga cy'indege. Nari ndi kugira ngo rero uze undebe. Kureba se? Iyi nese we ntabwo nkumbuye? Sha, ndagukumbuye cyane, ariko wumve ngo nyine urabona nari maze iminsi muri konji. Uri kumva rero guhita mvuga ngo ndaje kukureba, uri kumva ntabwo nava mu kazi ngo bikunde. Sha, gerageza ngwino, ndagukumbuye. Sha shiwe, ni ukuri pe, ntabwo ndi kukubeshya, ahubwo reka nkwereke ukuntu turi bubigenze. Reka nkore akazi vuba, noneho turaza kubonana nugera inangaha, nta kibazo, kandi wihute nyine, wumve ngo nanjye ndagukunda. Nta kibazo, ngo reka nihangane. Sha nyine ubu ngubu ndi mu biro rwose. Ah, ndumva n'abantu babaye benshi kabisa. Sawa rero, ntarebe turabonana ningera aho ngaho. Sawa, nta kibazo, ngaho ngwino, kandi n'ibibizu byinshi cyane. Ntarebe ndabiguha. Sawa. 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 Asye, uyu muntu biragenda gute ko mubeshye? Nakano nkiri imyenda kabisa, naho ibyanjye byandangiranye. Monara. Edi. Umva gato, man, sha, wumve ngo kabisa. Urase bite shaka kanya yisungwiramo Umve ngo man. Kabisa nari ndi kwahira. Nta no kubanza ngo reba. Itonde, reka nkubwize rero ukuntu byuruze sita, uri kubyumva? None turi inshuti, kumva niwimbwire ngo umva nyine. Uje kundenda sitagutamo wambaye ibi bintu man. Umva, ntabwo ari ukuntu man, ntiwigire umudiaspora, ntiwigire ibiki n'iki. Reba ukuntu ngwasa wa mutipe nakubwiraga, nako nta nubwo ari wa mubebi nyine, wa mushiri wanjye, arambwiye ngo ari ku kibuga cy'indege, nawe ndimo ndahira, ari ubyumva? Sabe drip namanukanye Las Vegas hose hose. Basi Nitegera indege ariko uriya kuntu usama. Nyine Ukambara ndabyumva. drip nkongera nkayambara Oya man. Man, ndemera ndagenda noge neza, uri kumva? Mbabara, ndakwinginze, uri kubyumva? Ndakwinginze. Nese ushaka kujya he man? Man, urakubona ngiye kureba wa mukobwa, sibyo? Hamwe njya kumureba ku kibuga Wese. cy'indege. Wowe ugira umukobwa man? Ah, ntabwo nakubwiye wa mushiri wanjye Usa man uba umukobwa wo hanze. hanze wakwemera ninde usa gutya Wowe man? tuzi ibyo ngibyo, wowe weho ngwaza, uri kubyumva? Ibindi ubindekere po, sibyo? Turi inshuti, ndabizi. Mbabara, ndakwinginze, sibyo? Ihangane. Ntabwo ariko, man. byumvikana. Kedi, ndakwinginze, igore, igore. Mbese Nyine. ni ibiki ushaka kumutiza man? Oya man, ntiza wenda udukweto, ntiza agapantaro, nimba ufite n'agashati, ibindi ndigwariza. Mbabarira rwose, ndakwinginze, ndebe kiriya cyana nanjye ndebe ukuntu Ngiye kubiguha ariko uramukumbeshye nyuma y'amasaha 2. Nayo oya, wigira 2 man, ni menshi cyane. Ese ndaba nyivuga ni kino amasaha 2, hari ahandi hantu ngiye karugura nawe gusa. Basi ndakwinginze, mbabarira utunzanire, ubundi bigire vuba. Ntarebe yateka nziza. Simbuka man, sha ombe sha, uyu munsi ndacana umucyo kabisa, wumve ngo. Sister, uvuye hanze uje wenyine, nanzi ko ngiye uzazana ukidiyasipora man, ifite amafaranga. Njyewe ikigabo narakibuze, mba nawafetse aho ngo baba ari. Asa nkubita amapasi man. Wapi, njye mfite chéri, ntabwo. Chéri ndetse chéri wasanga ari umunyarwanda. Ariko afite arahari. Ikofisi. Cyane. Ako sister. Ndabizi arayifite, ese ko uri kumuseka? Umunyarwanda, man. Nakubwira, cyane arahari. Sister, njyewe ndumva mfite amatsiko yo kwa chéri wawe man. Uzamumenya pe. Umuntu Ukuri. Akwa man, sister, ndashaka ko uzadusebya muri famille yawe. Nyine Naje ndabizi. gushaka ufite Nanjye amafaranga, ntabwo ufite ibintu man. nabasebya akumenya ko mfite chéri. Basi wanyise agafoto. Reka reka, ntabwo ari ngombwa. Sister, ntabwo nkwizeye, ntabwo Ariko se nkwizeye. Wanyizeye? Reka reka reka. Yego, ko man. Yewe nshaka yuko utazana imana, dushaka umugabo ufite ibintu, famille ashobora twarihaye pana abo basore b'abanyarwanda man, nta kintu bafite. Cari Nta kare kintu kanjye bafite. narangije gukunda. Ntacyo wakora ngo umwange wa musheri wanjye. Warangije warangije guhitamo Cyane. mbese? Narangije guhitamo. Tuzamushima, urabibonye ko Nyine tuzamushima. Ndabizi muzahuza nawe, muzamushima, ntabwo muzamugaye. Ubwo njyewe kamubwiye sister, naba ari umugabo wa fake sinzagutahira. Reka reka, ntabwo ari uwa fake. Sinzagutahira Ahubwo uko ubimenya. utongera no kumuvuga nabi. None se akantu twavuze ibintu byinshi turibagirwa, mere ameze gute man? Sha, ameze neza pe. Ese ba petit frère bo bite, ko ntajya mbona umpa amakuru yabo? Niwe nabashinzwe, mujye muvugana, ngiye mufite akazi kenshi, urabizi. Nabo bari aho bameze Ubu ngubu mfite neza. icyumweru mu Rwanda nkasubirayo. Wowe ujye umuha amakuru neza, dupange n'akantu k'agatrip ukuntu tuzajya hanze. Urabona mfite icyumweru, wowe iki cyumweru upanga ku buryo ibintu byose byarangira n'iki cyumweru nkagenda byaratunganye. Nta kibazo. Rero Nyiraza. sisi nakubwiye iby'amafaranga byo nta kibazo, ari njye uzabibaza, amafaranga wenda uyafite. Ntari. Ahubwo wowe sinzi ngo ugiye mu biki, sinzi nanjye ngo ndimo nihuta, sinzi usongeyemo. Ahubwo umva mubwire. Aha. Ubu ngubu naje mfitanye gahunda na chéri wanjye, tugiye guhura mu kanya. Ya dage y'inyarwanda. Oh, ariko se waretse kumufeka? Ahubwo nta kuntu twajyana tukajyana? Njye nawe tujyana se? Cyane, tukajyana ukajya kumureba. Ntabwo nyamfatiraho Sha bro, ibintu. nawe ibyo bintu nuko Sister, ntabwo nyamfatiraho ibintu. Oya, ariko. Urumva wowe? Nyemera tujyane tujye Wowe kumureba. nyaruka umurebe, urumva? Nawe we nimba ushaka kumutwereka nka famille, iyo trip nawe uzamushyiremo. Oya, Nta nshaka kibazo. ko tujyana. Oya. Basi nyemera tujye kumureba. Reka tujyane, nta ribi nyine, ariko ntimumfubirize tu. Nta kibazo, tujyane ujye kumureba, njye kumukunda. Harimo icyo kunywa se? Ntabwo cyabura, reka afite amafaranga. Ari mu giti. Nuriya wabwiraga amazi. Boyfriend wanjye ni uriya. Ese ko Ni uriya uri kureba. Uriya man. Uriya uri kubona atwaye iki? Arareka tugende. Ese kuri kuza atwaye iki? Siko mudashoboka, habaye iki? Eh? Habaye iki? Nta cyabaye, si ibindi wambwiraga se? Uyu nyine nakubwira, uyu ni chéri wanjye. Okay. Uyu ni nuza, uyu ni bro wanjye. Eh, ngo ni bro wawe? Ntabwo usubira abanyabwoya we, ntabwo ubona ko ndi bro, uri kubona ndi chéri we. Si ko muvuga None se nabi. Data, nta kibazo. None se kumva kubona nahinduye mu kazi, kumva nta kuntu twapanga agaploti kenshi tukaganira neza? Ejo usanga. Ejo mu masaha ya saa 10 gutyo, reka tuzajye muri ka club kaba ajya hirya, niho tuzaganira, sibyo? Oya, hariya haraciriritse. Dusigaye tuzajya. Okay, nta kibazo, tuzajya kuri yanjye ya ruguru, sibyo? Nta kibazo, hariya nzajya. Nareba nyine ngaho, reka ngureke ubu uraganira na bro wawe, nawe ndabizi ntabwo wenda ubwo ngubwo mwerekanye sawa. Nareba nyine ubwo, sibyo? Nta kibazo. Man, sha nari nkuzaniye utuntu twawe nyine, man. Bari gufata hano. None se ubu ngubu urumva sha nyine.